zaburi buri ijana cumi na gatandatu nkunze witeka kuko yumvishijwe iryange no kwinjinga kwanjye kuko yanegewe ugutwi nicyo gituma nzajya mwambaza nkiriho ingoyi z’urupfu urupfu zanaye hagati uburibwe bw'ikuzimu bwaramfashe ngira ibyago n'umubabaro maze namba izina ry'uwiteka ntiwiteke ndakwinginze kize ubugingo bwanjye uwiteka ni umunyembabazi kandi ni umukiranutsi niko ku imana yacu igira ibambe bambe witekare indabaswa nyakishijwe bugufi yarangiza mutima wanjye subira mu buruhukiro bwawe kuko witeka yakugiriye neza kuko uwakirije ubugingo bwanjye urupfu amaso yanjye ukayakiza amarira n'ibirenge byanjye ukabikiza kugwa nzagendera mu maso y'uwiteka isi yababaho nari nizeye ubwo navuga nti narababajwe cyane havugana ubwirani abantu bose ni abanyabinyoma ibyiza uwiteka yangiriye byose ndabimwitura iki nzakira igikombe cy'agakiza namba izina ry'uwiteka nzahigura uwiteka umuhigo wanjye ni koko nzamuhigura mu maso y'ubwoko bwe bwose urupfu rw'abakunzi be ni urw'igiciro cyinshi mu maso y'uwiteka witeka ni ukuri ndi umugarago wawe ndi umugaragu wawe umwana w’umuja wawe wambohoye ingoyi nzagutambira igitambo cy'ishimwe namba izina ry'uwiteka nzayigura uwiteka umurirwa wanjye nikoko nzakugirira mu maso y'ubwoko bwe bwose ubikare by'inzu y'uwiteka hagati muri wowe Yerusalemu haliluya